Hehehe, ngo ibuye riraremereye, umusenyi ni umutwaro, ariko uburakari bw'umupfapfa burusha byombi kuremera. Bivuga ngo umupfapfa niwe ukwiye kugira umujinya, umupfapfa niwe ukwiye kurakara. Rero nimba nawe ujya urakara, usabwa iki? Usabwa guhagarikiraho. Ni ijambo riboneka mu gitabo cy'Imigani, ibice 27, ku murongo wa 3, rivuga ngo uburakari bw'umupfapfa burusha amabuye, burusha umusenyi kuremera. Niyo mpamvu rero ushobora gukora ikintu bitewe n'umujinya wawe, bitewe n'uburakari bwawe, ukazarinda usaza ukicuza. Nimba ukeneye kwakira Yesu, nimba ukeneye kwakira uburinzi, nimba ukeneye kwakira impinduka ku buzima bwawe, nimba ukeneye kwakira imbaraga, iterambere, reka uburakari. Uburakari ntacyo bwakumarira usibye kwangiza mindset yawe, usibye kwangiza imikorere yawe. Oya, reka kurakara nimba ushaka kubaho neza. Ubundi buriya mu buzima bwacu tugomba kubaho twishimye, tukagaragariza abantu yuko twishimye. Noneho aba bantu nibo mana zacu, ni inshuti zacu, bafite ibyacu dukeneye, bafite amafaranga dukeneye. Nimba ugiye gukora business, umuntu akakurakaza, menya ko ukeneye kugira ngo mukorane business, mwereke ko ntacyo bigutwaye. Ufite inyungu mukeneyeho, ufite icyo umushakaho, mwereke ko ari inshuti yawe. Nimba ushaka kubona ibyo kurya, boss yaguhaye akazi yakurakaje, mwereke ko ntacyo bigutwaye, ukore akazi useka, ararangiza aguhembe ubone ibyo kurya. Nimba ukeneye amafaranga mu buryo bundi, gerageza, ashobora kukubwira nabi ariko ufite icyo ukeneye, ukeneye amafaranga, ukeneye kugaburira umuryango, ukeneye kubaka inzu, ukeneye gukoresha imodoka yawe. Ibyo nabyo gerageza were kurakara. Uburakari busenya byinshi mu buzima bwawe, bwangiza connection, relationship iri hagati yawe n'inshuti yawe n'umuvandimwe, bigatuma ubura icyo ukeneye. Rero warakoze gukora subscribe no gukurikirana ibiganiro byacu. Tuguhaye ikaze, nimba utarayikora wayikora, nimba utabyumva nabwo wabyihorera, ariko icyo tuzi neza ko hano ni kuri Dukuzumuremyi Church, ahantu heza cyane dukwiye kwigira ibintu bizahindura amateka y'ubuzima bwacu, ahantu dukwiye kumvira ubuhanuzi bwacu. Murakoze.